ndabasuhuje kandi ndizera ko mumeze neza kandi ko naho muri amahoro mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi muri video yihariye turebera hamwe ibyavugiwe mu rukiko ndetse nuko uyu munsi wiriwe kubijyanye na saga ya Miss Rwanda muri rusange ndagira ngo mbanze mbabwire ko kuri ubu ngubu izi saha tuvugana saa kumi n'imwe z'umugoroba bazishyira saa kumi n'ebyiri zigana saa moya Prince Kid ashobora kuba ari ku marembo y'imageragere dore ko urukiko rwamaze kwemeza ko akatiwe gufungwa iminsi mirongo itatu y'agateganyo yajurira atajurira agomba gutaha imageragere nk'uko umucamanza mu kanya gato kashize amaze kubyemeza mu yandi makuru yiriwe ngira ngo kuri video muri kugenda mubona uko byari byifashe ku rukiko Prince Kid n'ubundi yaje yambaye ikote iyi ngiyi nyeka ariyo nshuro ya nyuma Prince Kid yitabye urukiko yambaye ikote mu nshuro eshatu yamaze kwitaba urukiko yambaye ikote iyi ngiyi niyo ya nyuma kuko agiye kujyanwa imageragere ngira ngo kuri video muri kubona uko byari bimeze Prince Kid wabonaga atuje ubwo yari amaze gukatirwa gufungwa iminsi mirongo itatu y'agateganyo ndetse yanasezeye inshuti n'abavandimwe bari baje kumva uko imyanzuro y'urubanza iza gusohoka ivuga hari harimo patikope uyu muramuzi mu bategura cyangwa mu babaye muri team itegura Miss Rwanda hari abo muri famiye ye n'abandi batandukanye ngira ngo ku mashusho abiri kwigaragaza kuri ubu rero ibijyanye n'iyi Miss Rwanda saga biravugwa ko amakuru ari aho ngaho ku muhanda biravugwa ko hari abatangiye gutoroka bahunga inzego z'ubutabera kuko nabo babanye na Prince Kid hari abo yahaga pase harimo abakire ngo batangiye gutoroka ntabwo tubavuga ariko ibyo bintu rwose biri kuvugwa kuva rero ubu ngubu Prince Kid akatiwe iminsi mirongo itatu y'agateganyo birashoboka ko twaza kumva n'andi makuru y'ibihuha ko hari abandi baba batorotse kuko birazwi neza cyangwa ababaye muri gereza nibo bajya bavuga ko iyo ukatiwe 30 juru z'agateganyo ushobora no kumaramo imyaka 5 n'icumi hagikorwa iperereza ngira ngo abakurikirana ibiganiro by'abanyamategeko kuri YouTube mujya mubikurikirana mujya mubireba rero kuri ubu ngubu ikindi gikomeje guteza abantu urujijo nuko ababanye na Prince Kid cyane cyane mu kanama gafata ibyemezo muri Miss Rwanda bamwe muri bo nimero zabo za telefone zitariho abantu bakabyiraho bavuga ko abona bo bishoboka ko baba bari gukwepa ubutabera cyangwa batifuza ko bakurikiranwa cyangwa bari kuyobya ubari kugira ngo batoroke wenda cyangwa bashaka handi hantu bajya mu byukuri ibivugwa byo ni byinshi cyane rero tugarutse kuri Prince Kid ho gatoya wasomewe kuri uyu wa mbere ku manywa y'ihangu saa cyenda ku isaha y'impuhwe z'Imana abazi saa cyenda ngira ngo iyo saa cyenda murayizi ko ni isaha abantu bakunda gusenga basengeraho yari isaha y'impuhwe z'Imana abo muri famiye ye bari biteze ko impuhwe z'Imana rwose ziza kumwigaragariza ariko umucamanza yavuze ati Prince Kid mwe mumujyanye muri gereza imageragere mumufunge urukiko rukaba rwavuze ko rushingiye ku mpamvu zikomeye zatanzwe n'ubushinjacyaha kwa gatanu ubwo habaga iburana ryabereye mu muhezo ishimwe Diedone agomba gukurikiranwa afunzwe ku nyungu z'ubutabera bunoze mu gihe hategerejwe ko iburanisha mu mizi itangira ishimwe akurikiranyweho ibyaha by'ihohotera rishingiye ku gitsina bikekwa ko yakoreye bamwe mu bakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda amaze igihe ategura ashinjwa ibyaha bitatu birimo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato gusaba cyangwa gukoresha ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina no guhoza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina muri ibi byaha ibyamuhamye nk'uko abari ku rukiko twabyumvishe ni icyaha kigera kuri kimwe kandi icyo cyaha kikaba gifitanye isano n'ubutumwa bugufi uyu Prince Kid yandikiye Shuti Divine Muheto
ubwo bari bagiye mu rugendo rw'akazi mu karere ka Rubavu. Bikavugwa ko uyu Prince Kid nk'uko mu rubanza byavuzwe, ubwo we na Muheto bari bagiye muri misiyo y'akazi mu by'ukuri mu masaha y'ijoro, uyu Prince Kid yandikiye ubutumwa Muheto mu masaha y'ijoro ngo ni hagati ya saa saba saa munani saa cyenda zishyira mu rukerera, amusaba ko bakorana ibibonano muza bitsina. Ibi ni ibyavugiwe mu rukiko, mucamanza yavuze mu magambo ye avuga ko Prince Kid ubwo yari yajyanye na Shuti Divine Muheto mu karere ka Rubavu, Prince Kid yamusabye ko bakorana imibonano muza bitsina. Iki ngiki kikaba ari icyaha cyo guhoza undi kunyeke w'umusaba ko mwakorana imibonano muza bitsina. Ikindi cyatumye Prince Kid fungwa iminsi 33 y'agateganyo nuko mu majwi yumvikanye aho Prince Kid yumvaga bo yumvikanaga avuga ko ashobora gushimishamo umwe mu bakobwa, mu by'ukuri urukiko rwemeje ko akekwaho icyo cyaha bishingiye ku kuba Prince Kid atagaragaza uburyo ki yavugaga ko ashobora gutangamo happiness kuri umwe mu bakobwa bamushinja. Umuvandimwe rwose urubanza rwe ewana byari ibindi. Naho ku bijyanye n'inkuru mwigeze kubona yavugaga ko Prince Kid hari umukobwa yasambanyije yabanje kumuha kuri umugi ndetse yamunywesheje n'inzoga akamuvangiramo na ji, iki cyaha ntago umucamanza yigeze akimwemeza cyangwa yemeza ko Prince Kid kimuhama, kuko urukiko rwavuze ko nta bimenyetso bihari by'uko yasambanyije umukobwa witwa Kariza Hope. Ko mu rukiko umucamanza yavugaga imyanzuro yose abivuga, kandi ngo kuba uno mukobwa we na Prince Kid bari bafitanye umubano, Prince Kid yanamwemereye ko nasubira muri Miss Rwanda azatuma amuha ikamba. Ibi nabyo umucamanza yavuze kuri urukiko rwasanze mu by'ukuri atabimenyetso bihagije, kuko Prince Kid yashoboka ko yari gutuma uyu mukobwa nk'utegura irushanwa ahabwa ikamba, ariko ko ibyo bitashingirwaho n'impamvu yatumye uno umwana w'umukobwa ashinja Prince Kid ko yamufashe ku ngufu ku gahato. Ndetse umucamanza yavuze ko byavuzwe ko uno mukobwa yari yarahamagawe na Prince Kid ko yajya iwe gufatayo irangamuntu, nabyo yavuze ko nta bimenyetso bihari bimuhama. Imyanzuro y'uru rukiko yasomewe mu ruhame. Prince Kid n'umwunganira wari wakerewe nanone ku nshuro ya kabiri mu nshuro eshatu Prince Kid amaze kwitabira urukiko, kuko uyu umwunganira amategeko yasanze hari ibyaha Prince Kid adakekwaho. Amaze kubwirwa hahita hakurikirwaho kubwirwa ibijyanye n'uruzinduko yagiranye na Muheto mu karere ka Rubavu n'urwo rwari mu rwego rw'akazi. Uyu umwunganira mu by'ukuri yasanze imyanzuro habura gatoya ngo imare gusomwa yose. Ngira ngo murabizi neza ko Prince Kid yatawe muri ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane, uyu munsi turi 16 z'ukwezi kwa gatanu, iminsi 20 irirenze. Bikaba byemejwe ko agiye kuba acumbikiwe muri gereza nyuma yaho umucamanza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro yanzuye ko afungwa iminsi 30 y'agateganyo. Kuri ubu rero tukaba turindiriye ko urubanza rwa Prince Kid uzaburanishwa mu mizi, dore ko yahawe igihe cyo kujurira. Ubwo nabyo nitubimenya tuzabibagezaho cyangwa tuzakurikirana urwo rubanza. Ariko kandi
ngira ngo mwanabonye ko uwitwa uyu misira dukunda Elsa nawe dosiye ye hari amakuru mashya yasohotse n'ibyaha bigera kuri bitatu nawe yakurikiranyweho ngo nawe turindiye ko nawe yitabira urukiko kugira ngo abazwe ku by'ibi byaha aregwa muri rusange. Nkuko rero mwagiye mubibona ku mashusho, Prince Kid rwose uyu munsi nabwo yari yitabiriye urukiko yambaye neza, ariko bivuze ko ajya kugimagiragira ajya kuyambara ya muzangano imwe y'iroza. Ubwo reka twihanganishe inshuti n'abavandimwe bari biteze ko Prince Kid aza kurekurwa cyangwa aza gusohoka uyu munsi, turindire ibizava mu kujurira kwabo, ari nako tubabwira ko kandi n'urubanza rwa Iradukunda Elsa umunsi rwabaye tuzarukurikirana, ndetse n'ibi biri kuvugwa ko haba hari abatangiye gutoroka, ubwo sinzi icyo baba bikekaho nyuma yaho Prince Kid atawe muri yombi. Ubwo ibyo nabyo urukiko ubwo hazaba hatangiye kuburanwa mu mizi nabyo bizakurikiranwa. So rero ikindi kintu gisigaye mu mitwe y'abantu cy'urujijo ni ukwibaza ko Prince Kid hari ibyaha urukiko rutamuhamije. Ibyo byaha ubwo bazaba baburana mu mizi, ubwo iburana mu mizi izaba ritangiye, ese ibyo byaha nabyo Prince Kid azongera abikurikirana ngo cyangwa ibyo byaha magingo aya yamaze kubihanagurwaho? Reka turindire cyangwa tuzabaze n'abanyamategeko uko bigenda. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibarinde. Turabakunda naho ubutaha.